ukuntu nakunze Bruce Melody biranasekeje cyane. Yego. Nari ndi ku ishuri niga trancomi mu wa gatatu. Noneho hari indirimbo ye yari yasohoye. Ubwa mbere nari nyumvishe. Noneho hari akantu yaririmbye. Nanjye mpita nkaririmba indirimbo ari ubwa mbere nyumvishe. Rongeye turabasuje kandi tubahaye ikaze bakunze bacu mukomeje kugenda mukurikira Ibendera TV mu biganiro n'amakuru bitandukanye tugenda tubagezaho nibihe bitandukanye tugenda tubashakira amakuru hirya no hino ku isi cyane cyane muri gospel ndetse tukabagezaho abahanzi batandukanye niyo mpamvu muri kano kanya kuri kamera zacu mukugenda muhabona umukobwa umumoze kumenya mu basanzwe bagurikira gospel cyane cyane mubaririmbyi cyangwa se mu makuru ajya atandukanye nge nitwa Theophile ni Ibendera TV baranatwara amaze gusubscribinga niba nawe utarabikora bwira byiza umaze kubika tukajya tubana mu makuru n'ibiganiro bitandukanye tugenda tubageza turi kumwe n'umukobwa kuri kamera zacu mwamaze kumureka atangiye twibwira nitwa Mbabazi Doracs. Mbabazi Doracs kubakuzi cyangwa se kubazi izina rya ubundi Mbabazi Doracs ni muntu ki cyane kubwo tumenya amazina y'abantu tukamenya ubu tukamenya ugurye kubabona kubare ku mafoto cyangwa ku ma video ariko se hari kenshi twifuza kumenya abari bunyiri izina se Doracs ni muntu ki. Doracs ni umukobwa ukunda kuririmba cyane navuga ko ari nkayo hobby yanjye. Sibyo se Doracs bikunze kugorana cyane ko abakobwa cyane cyane bakunze kuririmba abenshi bavuga ko babyirutse baririmba akenshi se ni ryari wumvisemo kugomba kuririmba byatangiye ryari ukumva ko ugomba kuririmba ukaba ukava ku rwego rwa kugera no mu rugero rwa kurari uyu munsi none. Ntago nzi igihe natangiye kuririmba nanjye. Ntabwo nzi ngo nari mfite imyaka ingahe ariko siko nari muto cyane. Ugereranyije se kereka wenda niga kugenda nyine kwa kundi umwana bavuga ngo noneho yamenye kugenda kuko nzi ko kuva kera nagendanaga n'ababyeyi banjye muri korali baba bagiye kuririmba tukaba turi kumwe sha bigera naho bankoreshereza ama uniforme kandi mu by'ukuri ntari umuntu wakiriwe muri korali cyangwa se ngo mbe naririmba gusa kuko nzi ko nuko byaje muri make naho navuga ngo natangiye kuririmba. Byaraje mbese ubwo muri make reka tuvuge ko wakuri mu muryango wa gikristo umuryango w'abaririmbyi. Yego kuko anti wanjye niwe ujya ambwira ati uribuka ati papa wawe yajyaga gufata atagashiramo kasete mukajya muririmba tutazi kuririmba ariko hari akaririmba yari yarakwigishije ati mukajya muririmba gusa nyine njye ubwo nari umwana cyane ntabwo nabyibuka pe gusa nyine arabimbwira akambwira uburyo yayishyiragamo tukaririmba. Ikindi nibuka ni uko twari dufite agapiano gato cyane yego ariko atari buno bw'ubu bw'ababebe nyine ariko nako umuntu mukuru yari kuba yagakoresha gusa icyo nzi cyo nuko twari tugafite nanone papa akajya acuranga nka riri ibyo byo ndabyibuka yego ariko ibyo byo kuri kasete byo iyo babimbwiye mba numva nyine bitari kuza neza wumva amateka. Ku ruhande rwawe uti njye nabyirutse mbona mu rugo ari abakristo bazi no kuririmba cyane ko nabyirutse nanjye ubwanjye ndirimba kugeza ubwo ugeze muri kuri abakuzi se cyangwa se bakubona twavuga ko wenda muri rusange twebwe tukuzi makuru agiye atandukanye mu makuru abo menshi wagiye ukora cyane nk'umuririmbyi w'umuhanga niyo mpamvu twagutumiye kuri cameraman cyangwa se kuri Ibendera TV ngo tuganire utubwire nyizina se Doracs kugira ngo uyu munsi none aba ari umukobwa ushima Imana wabyutse atagiye kwiyandurisha ibiyobyabwenge nk'uko abandi babigenza uyu munsi akaba ari umukobwa uhamye mu gakiza ari umukobwa uhamye mu kuririmba wowe ukumva ko uri umuririmbyi biguha iyihe nyigisho muri wowe byishimo biguha iyihe nyigisho muri wowe
inyigisho nakura mu buririmbyi bwanjye ni ukuba byibura ntatandukira ngo njye kure hari twese twambaye umubiri pe hari igihe ushaka kuvuga uti iki kintu subu iki subu ngikoze hari ikibazo ariko mu by'ukuri byaterwa nyine n'ukuntu uririmba n'ibyo uzi ubwira abantu icyo cyonyine kigahita kikubera limit ukavuga ati hoya naba ndengereye kuko burya umuntu uhita ukoma agatima akavuga ati sha Imana irampana ntago bihita biza immediately ahubwo wowe uhita utekereza habanza kuza kuvuga uti si iki kintu ko buri gihe mpora ndirimba none nkaba ngiye kugikora ubu se nicyo noneho wakumva atari cyo n'Imana ntikemera si byo yego icyo ngicyo ni ikintu kimfasha cyane kigatuma ntarengera yego kuri wowe bikagukomeza mu rugendo Doracs abakuzi se uyu munsi ku mafoto mu buryo uririmbamo mu makuru agiye atandukanye cyane ko ntabwo twavuga ko ari kuri rimwe tubwire amakuru uyu munsi wari uri kubarizwamo ni iyihe cyangwa se muri ino minsi lockdown ikimara kuza burya habaye ikintu cy'ikoranabuhanga mu makuru agiye atandukanye benshi batangiye kugenda batangira gukora amalive ku ma Instagram ku ma YouTube hano henshi hatandukanye ugasanga aho waca uri kubona kuri ari aho ugiye uri kubona ikintu aho uyu munsi wari uri kubarizwa he muri kano kayi kuburyo umuntu yavutse kanje gurebe ariko muri amukobwa ndiko yarizwa korali ni korali yitwa Jubilant Singers yo ku Kabeza ahandi wenda ushaka kumbona ni kwa evangeliste evangelique Ruhangara yego Eric naho ngaho habera ushobora kumbonera Doracs muri no minsi se abahanzi cyangwa se abaririmbyi bamaze kugera ku rwego rukomeye rwo kuba baririmba bagakundwa bakamenyekana cyane ko twavuga ko nawe uri umwe mu bakunzwe nubwo wenda rimwe na rimwe utajya ubimenya ariko uzabimenya kuri kino kiganiro urakunzwe wari ubizi niyo mpamvu natwe twagutumiye so kugira ngo ubutekereze uyu munsi wa none imigendekere yawe muri muzike mu kuririmba uratekereza iki yenda kuva muri kurari Jubilant cyane sinzi niba ari kurari ariko icyo tuzi neza nuko ari kurari ya famiye wanakuriyemo n'uyu munsi ukirimo si byo hari siko bimeze ntabwo utekereza ko warimba ku giti cyawe ndabitekereza ariko ntabwo expecting igihe nzatangirira kuko n'ubu bushobozi mbubonye nabikora pe ariko anytime Imana izaba ubwo bushobozi nzabikora kandi ntabwo bizambuza n'ubundi kuguma muri korali yanjye Jubilant Singers cyangwa se n'undi wankenera ku ruhande ngo mubwire ko bidashoboka yego ariko ubu ngubu biramutse bikunze nabikora yego turuka uko muje gukina ubuti n'uwankenera uwo ari we wese ntabwo nahawe ikaze bijya bishoboka ko wajya kureba umuririmbyi umuhanzi runaka kugira ngo mukorane korabo cyangwa se mu mwe mwakorane ikiganiro cyangwa se kumwaririmbana bikaba nk'uko yako wabanza kumwishyura cyangwa se akaza kubanza izindi rugosi ziboneka mukanga ngo mubashe kuba mwakorana cyangwa se mwagira icyo mukorana muri rusange kuko icyo kintu cyananiye cyo kwaka amafaranga iyo wibwirije ukayama wenda ukavuga uti oke ndabiha agaciro ariko nkumva ko byibura wanakoresheje transport yawe okay time is money ariko ntago wabona amafaranga wishyura umuntu waje kugukorera indirimbo kabisa ntago kuko hari igihe ugenda ugakora indirimbo wagerayo wenda ugasanga producer nawe uhari haraza cyangwa se afite abandi ari gukorera still urakomeza wicara aho mpaka akubwira ati winjire muri studio uririmbe yego hari n'igihe ushaka kugerayo umuriro ukagenda haba hari ibintu byinshi bishobora gutuma udatangirira ku gihe cyangwa se nimba uvuze ati ok ndaza muri 30 minutes niyo 30 minutes
nayo ntabwo wayigenera amafaranga ngo yabone yego ku buryo bishaka gusaba nko gufata iminsi ibiri gukora indirimbo imwe bitewe nyine n'imbaraga wenda nyiri igikorwa cyangwa se nyiri ubufatanye buri muri icyo gikorwa imbaraga babishyizemo rero biragoye ku kwa justing igiciro kuri time noneho y'umuziki nyine mu bintu bijyanye no kuririmba gusa ku ruhande rwanjye ntabwo njyewe mvuga ngo uranyishyura yego oya cyari yo bumvishe ibyo shimwe okay mbi baranyishimwe numva ubishatse wabikora utabishatse nta kibazo kutabikora kuri wowe ya nibyo abantu benshi bakunze kugenda bagaruka rimwe na rimwe ugasanga ibyo barimo cyangwa se ibyo bari kuvuga bihuye neza n'uburyo baririmba ariko akenshi wakinjira mu miterere yabo ukubarana kuri stage imbere ni kimwe warukomojeho cyo kuba umuntu yagaragara uko atari ibyo bintu ugasanga bikunze kuranga abaririmbyi n'abahanzi muri rusange ikintu ukivugaho iki cyo kuba umuntu yagaragara uko atari yego ikibazo tubwire kuri wowe abafuye barangwa n'iyo mico se n'ubihe butumwa wabagenera okay ni ikibazo impamvu mvuze ko ari ikibazo kuri abantu turirimba tuba turi aba public figures niba umuntu akubonye byonyine umuntu ushaka no kudakunda ijwi ryawe ako the way you act kuri stage nimba uri umuntu ujya mu mwuka cyane ukabutanaze kuririmba ariko nyine waririmba yiwanda ukazamura amarangamutima y'abantu benshi bakabikunda ibyo bigatuma bagukunda uriya mwana ndamwikundira uriya mu papa se uriya mu mama nyine ugasanga uburyo ubwo ari bwo bwose hari ikintu gitumye umuntu agukunda rero uko kuririmba kwawe abantu benshi bakunda gutekereza ngo njye sinzi kuririmba ngo ubuse umuntu yankunda gute yego ntabwo uzi icyo umuntu yagukundira yego ushobora no kutamubona ubikubwira kuri cya directory ariko hari umuntu we ku giti cye agukunda uzi impamvu mbikubwiye njya nkunda gukoresha inkoranyambaga nyinshi cyane ugasanga bafashe nk'agafoto k'umuntu w'umuririmbyi ari no kuririmba ari n'ifoto itagaragara neza pe yego ukavuga ngo ushanga uyu muntu ndamukunda nyine akayipostinga akabishyiraho nyine bigeze bikubaho bigeze bikubaho oya ntabwo byambaye gusa ni umuntu nabonye wo muri korari imwe nta nubwo ndamwumva aririmba nyine yafashe microphone ariko uburyo nanjye aririmba ubona ari mu mwuka cyane nahise nanjye nahise nshyiraho like rwose ndavuga ibintu avuze nibyo rero uburyo umuntu agaragara hanze agaragara mu buryo bwa gihanzi biba byiza n'iyo bikomeje hanze kuko bihindura umuntu kandi nawe ubwawe biba biri kugufasha kunyura mu ruganda rutuma nyine tuzajya mu ijuru kuko ibigeragezo by'abari byinshi ariko iyo ubiciyemo neza bikubera uruganda rwose ukavamo ukeye Duruka waririmbye indirimbo nyinshi zitandukanye wagiye mu makuru menshi atandukanye ari nayo mpamvu tugiye kukubaza iki kibazo turifuza ko n'abadukurikiye bumva ubuhanga bwa Doracs mu karimbo yenda ntabwo tuzi ukuntu uza kubigenza ariko nk'indirimbo igukora ku mutima uraza kuturirimbira n'abadukurikiye kuri kamera mari z'ibendera TV bakaza kumva nyine ko turi kumwe n'umuhanzi kandi ubishoboye ndirimbo no gukoresha indirimbo zo mu gitabo ndumva nta kibazo hari indirimbo nkunda si uko ari uko ari njye waririmbye icyo gice ariko indirimbo nkunda cyane ariko avuga ngo imuhiro ni bugufi tunezererwe mu mitima duhumure ko tuzakira dushira
Wow! Merci Doroka, urakoze. Umuhanzi se ufatiraho urugero kuri ubu ngubu kuri wowe ni nk'andi. Uguha icyitegwa vuga uti niwe umfatira icyitegererezo uko byamera kose. Umuhanzi. Yego.